Ryumugabe Yohani Batista uba mu Bubiligi niwe uhagarariye ishyaka Ps-Imberakuri mu Burayi nibyo yo sino mu Burayi gusa ahubwo ndi umuhuza bikorwa by'ishyaka Ps-Imberakuri mu mahanga Ryumugabe rero muri iyi minsi twumvise yuko bakunzi bake yatangaje yuko ishyaka Ps-Imberakuri rigiye kwifatanya na FDLR nibyo icyo gikorwa nicyo rwose twaragifashe icyo cyemezo twaragifashe cyo kugira ngo hamwe na FDLR dushyireho FCL ubumwe. Ni ukuvuga se ko mugiye gushyira mu bikorwa rya jambo rya Ntaganda wavugaga ngo tura tugabane niwanga bimeneke ubwo mwifashije FDLR kugira ngo bimeneke cyangwa bikunde. Oya iryo jambo rikuretse ko hari abarihinduye bakashaka kuriha inyito atari ryo naho Bwana Ntaganda Perezida w'ishyaka Ps-Imberakuri ajya kurivuga yagira ngo abwire leta ya Kigali yuko yagombye kushyira mu gaciro ikareba ibyabereye hirya no hino urabona haba muri Libya icyo byaje nyuma ariko haba no mu Rwanda muri 1994 hari habanje kuba amananiza ya leta biba ngombwa ko FPR ishyiraho ingufu ishyizeho ingufu rinda yafata ubutegetsi bwose Kagame rero twebwe twatangiye kumubwiza ijambo turi mu gihugu turi na maso kwa maso tumubwira tuti hari ibitagenda neza dushobora kugufasha gukosora icyo ngicyo rero cyari kigiye cyo kumwereka ko igihugu gikeneye kumva impande zombi hari abagenda mu murongo wa leta ariko hari n'abantu bagendera mu murongo wa leta bityo iyo bose buzuzanyije bituma igihugu kigitera imbere ntabwo yavuze ngo washaka gusenya ahubwo agira ngo yereke leta yuko ari ngombwa ko igomba kureba abagenda mu rongo wayo ariko n'abategenda mu rongo wayo mbese ikemera ikanengwa ibyo nenzwe ikabikosora abaturage babishima ikongera igatorwa batabishima kandi bakazatora wa wundi wabinenze urwo ni rwo ruhando rwebwe twashyize imbere mwebwe mushyize imbere kugira ngo ishyaka Ps-Imberakuri ishobore gutorwa ngombwa none si ishyaka rigiraho kugira ngo rishobore gutorwa rizagere ku butegetsi rigeze ku baturage porogaramu yaryo kuba mutarabishoboye none mukaba mugiye kwifatanya na FDLR mwumva FDLR izabaha ingufu zo kugira ngo mugere ku byo mwananiwe kugeraho ntabwo ari FDLR ntabwo ari twizaha ingufu twenyine n'abanyarwanda twese tugomba kwiha ingufu kuba twaregereye FDLR nuko nayo tuzi ko duhuje ikibazo yuko ntabwo bishimiye kuba muri ya shyamba kandi ibyo basira bazira ko ari abanyarwanda iyo bavuze ngo naba genocideri twego kira kintu ntago tukemera twe tuzi neza ko FDLR yagiyeho mu mwaka w'2000 ari ukugira ngo irindi impunzi zari zugarijwe na leta ya Kigali yazimariye ku icumu iyo FDLR itabaho bose baba barashize ari iyo banashira kandi abo hanze ukabona ko nta zindi mpungenge ifite yari kuze katumara naka turi mu Rwanda niyo mpamvu rero twavuze tuti twebwe mu Rwanda ubwo tugarijwe natwe urabona abantu bacu bamaze gufungwa ni ngombwa yuko twegera abagenzi bacu kugira ngo duhuze ingufu none twese noneho twese dutahiriza umugozi umwe kwegera FDLR kandi ni n'uburyo bwo kugira ngo twereke n'andi mashyaka yuko twese hamwe twagumye gushyira hamwe
mwabonye ko ejo bundi fotse twagira mu ngundi shyaka rye RDI nabo baje kuduteringa mu mitugu kugira ngo uwo murongo twifuza ko twese hamwe twakoreramo nabo twifatanyemo nabo muri iminsi nzi ko hari nandi mashyaka nayo arimo kubitegura ubwo nitugira gahunda nziza nkuko twayigaragaje kugeza uyu munsi turizera ko bazaba benshi bitabira gahunda yacu maze koko abanyarwanda tukadushira gushyira hamwe mu guhindura ibintu mu gihugu hari ukuntu abanyarwanda muri igihe basigaye bavuga ngo kari kose se abandi ngo suko kari kose se kuki mutari mwarafatanije na FDLR kandi FDLR imaze imyaka n'imyaniko ivugwa kwiriho burya rero ibintu byose bigiraho bitangirira urabona ko FDLR imaze imyaka 14 twebwe nibwo turimo gukabakaba imyaka 5 byasabaga rero ko natwe nk'ishyaka tubanza tukiyubaka tukagaragaza ibikorwa byacu kugira ngo nitujya kuhura nayo cyangwa se nitujya guhura n'andi mashyaka bahere ku byo twakoze noneho batwizere twese twizerane tubone dutangira urugamba hamwe ubwo rero urabona ko muri make ishyaka Ps-Imberakuri muzi neza ko ariryo shyaka ryatinyutse kuvuga ku mugaragaro ko rikorera ridakora mu kwaha kwa Leta ya Kigali mbese ko ariryo shyaka ritavuga rumwe na Leta ya Kigali ibikorwa byacu bitangiye byatumye n'andi mashyaka atinyuka kuza araza turafatanya kwa menshi yarari hanze ariko mu Rwanda nta yarahari ibikorwa byose hamwe rero by'amashyaka atavuga rumwe na Leta murabona ko byatumye hatera intambwe kuko mbere y'uko Leta ya Kigali ihura n'amashyaka atavuga rumwe nayo yahoraga yidoda ivuga ngo ibintu byose ni barabara ibintu biragenda ariko ubu twabiretse yuko mu Rwanda nta bwisanzure buhaba mu Rwanda nta rubuga rwa politiki ruhari anayo impamvu abayobozi bacu bose bafunze ibyo rero byatumye amahanga atangira kurutunga agatoki bararubwira bati nyamara twifuza ko twakorana ariko dukorane nk'uko ibihugu byiyubashye bikora murike abantu batavuga rumwe namwe nabo babiho yaba amashyaka yaba societe civile bashore gukora bashore kubanenga yaba ubutabera nako yaba itangazamakuru ryigenga ibyo rero byatumye aho Leta iboneye ko tumaze kuyika igitutu ihita itangira gutera noneho muri Congo yari isanzwe ijya ariko yangiye guhindura gahunda zayo ijya gutera ariko ntiyari iherutse yitwaza ko igiye guhiga FDLR muri uko guhiga FDLR ariko kubera ko byagaragaye neza ko nubwo ari inventura yari yishyize imbere ariko ko ari Leta ya Kigali yabikoraga ubwo byabaye ngombwa ko na FDLR bayishyira mu murongo bava ngo niyo bitwaje ngo baje kuyihiga icyo ni ikintu nacyo cyatumye Leta igaragara ko aho kugira ngo izane umutekano mu gihugu no mu karere ahubwo ari igenda ihungabanya kubera ko nkatwe nk'ishyaka mu gihugu ibikorwa byacu ntabwo byiza bihungabanya Leta ariko muribuka neza ko kuva muri mwaka 2010 hari amagrenade yatangiye kuba mu gihugu itangira kwitirira ba Kayumba na FDLR aho Ingabire aziye mu Rwanda bati Ingabire akorana na FDLR kugira ngo bakunde amufunge ibyo ngibyo urumva ko ni ikintu cy'iterabwoba Leta yazanaga kugira ngo hatazagira umuntu utinyuka kuvuga ko FDLR ari abanyarwanda nabo bagomba kuza mu gihugu twebwe rero tumaze kubona uko bimeze twarayegereye tubireka yuko dushobora gushyira hamwe twese tugakora mu bikorwa bya demokarasi yuko twari tumaze kubereka ko inzira y'amagambo inzira y'ukuri ishobora guhindura ibintu nabo barabitwemerera mwabonye ko mu minsi yashize batangaje yuko biteguye gushyira ibirwanisho hasi mu gihe Leta izaba yemera ko bavugana ko Leta ikavugana n'amashyaka yose noneho tugashaka igisubizo rusange urumva rero ko byari impamvu umuntu agomba kugenda buhoro buhoro kugira ngo arebe igihe ikindi kandi mwabonye ko mu gukemura ikibazo cya M23 amahanga yose cyane cyane akarere turimo basabye ko haba ikintu cy'imishyikirano iyo nakwita mu gifaransa iyo evolution ya géopolitique nayo iri mu bintu byihuse byatumye twihutira gushyira mu bikorwa icyo gitekerezo cy'uko abanyarwanda twese twagombye guhura tugashakira hamwe umuti w'ibibazo byacu
noneho nuko kubyihutisha rero tuvugana na FDLR kandi nkuko nababwiye mukanya hari nabandi bifuza yuko uwo mushinga twatangiye nabo badufasha kuwushyira mu bikorwa tukawese ubu rero abantu bibaza ibikorwa bigaragara mugiye gukora muri iki gihe murimo kwifatanya na FDLR mwifatanije na LDR Rwanda rwiza ndetse nayo mashyaka yandi muvuga arimo gushaka kubegera ibintu byihutirwa bigaragara mwumva mugomba kugeraho ni biki igikorwa cy'ambere ni cyo kumara abantu ubwoba abantu bakumva yuko uburenganzira bwabo ari bagomba kuharanira icyo twara gikoze kanona ko kimaze kugaragara ariko hari gihe muvuga nk'amagambo nk'ayo ngo yo kumara abantu ubwoba umuntu yareba nk'iherutse kubera hari ya muri Afrika y'epfo bica umuntu sinumva ukuntu mwumva ko abantu batagira ubwoba birumvikana ko mu rugamba nk'uru nguru hari abashora kurugwamo twese turirimo ariko ntituzarurangiza ariko rero nanone ni hatashora kugira abatinyuka ngo bakomeze bahangane na leta bayibwize ukuri bayereka amakosa yabo yizakomeza ibikore ariko ry'umugabe mukunda kuvuga nyine ngo abantu bashira ubwoba mama mushaka kubwira abantu kujya kwigaragambya mu mihanda ariko rero nari ntarangiza kugusubiza ku kibazo cya mbere wambajije ubwo icya mbere nabanje kukubwira nuko abantu bagomba kubanza kumara gushira ubwoba bakamenya uburenganzira bwabo icya kabiri tugafatanya ibikorwa bya diplomasi kubera ko nta gihugu kigira nta shyaka ryigira nuko dukeneye yuko haba andi mashyaka yaba ibihugu duturanye yaba amahanga yakure dukeneye ko bamenya ko gahunda dufite ari gahunda y'amahoro ariko ko twifuza ko mu Rwanda umunyarwanda wese agira uburenganzira bwe mu gihugu cye ko igihugu ni cyacu twese igihugu ntabwo ari cya Kagame ni cyacu twese bityo rero bigatuma nitumara kumvisha amahanga ibyo bintu kwari bibiri cyuko tugomba kugira tutagomba kugira ipfunwe ryo kwerekana ko turi abanyarwanda byo kwerekana yuko dukunda u Rwanda dushaka kurubamo nk'uko abandi baturage bose mu bihugu byabo no kubereka yuko dushyize imbere amahoro bizatuma urugamba turiho rwihuta ikirira kibazo se cyuko nyine FDLR yitwaga abajenosideri uziko mu Rwanda twumva ko umuntu wese uvuze ibitagenda nawe mu byereka cyo cya genocide kuri iyo genocide hari abavuga ko ari rwo rusyo rukomereye abanyarwanda bonyine batemerewe kuvuga abo ngabo bafite ubwoba urwo rusyo rwa genocide rwo mumva muri fite imigambi iki aha ndagira ngo mbanze nsobanure yuko umuntu wese leta ya Kigali idashaka imwita mu genocide iyi mushaka cya genocide irakibagirwa ikamugira umwere kandi iyo leta ntabwo ibinyuza mu bucamanza ndaguha urugero abantu bavuye muri FDLR baraje binjira muri leta bajya mu nzego z'ubuyobozi nta bucamanza banyuzemo ngo bagirwa bere bigaragara rero ko iryo jambo rikoreshwa kugira ngo ricecekeshe abantu urugero rwa kabiri nuko Bernard Ntaganda ajya gufata iya mbere ngo bashinge ishyaka Ps-Imberakuri yari mu Rwanda yiba hari ikintu cya genocide bamuregaga baba barakimureze imbere akagihanirwa ariko bamaze kubona ko yanze kujya mu kwaha kwabo nibwo bamufunze mu byo bamureze harimo ngo divisionisme ni nayo iri mu rwego rw'izwi byo byaha bya genocide mu byo murabizi noneho rero kubyerekeye urwo rusyo ibyo nibyo koko urwo rusyo abantu benshi bararwikoreye ari nayo impamvu twege mu byo duteganya mu biganiro bigomba kubaho nuko abanyarwanda agomba kubwizanya ukuri tukareba genocide yabaye mu Rwanda yateguwe nande yakozwe nande ese nk'ubu ngubu kuki kugeza uyu munsi batari batubwira umuntu wahanuye indege ibyo bintu ngo byemezwe kandi tuzi neza ko abantu bose bemeza ko indege ariyo yatumye genocide ibaho dusanga rero abanyarwanda nitwe tugomba kuzicara icyo kintu kikanononsorwa kubera ko uruya rukiko mpuzamahanga rwashyizweho kugeza uyu munsi ntabwo rwigeze rukora manda yayo uko rwagomba kuyikora rwarebye uruhande rumwe kandi mu byo rwagomba kureba ibyaha nyoko muntu n'ibyaha bya genocide byabaye kuva ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere kugera kuri 31 z'ukwezi kwa 12/1994 bakareba ku mpande zose icyo kintu kiranditse noir sur blanc kugeza ubu rero tugasanga icyo cyaha
ari cyaha bagize cya politike kandi nyamara ari cyaha abanyarwanda twagombye gusuzuma tukagishakira umwanzuro uhamye. Niyo mpamvu mwabonye mu itangaza ryacu twashyizeho yuko abanyarwanda bagomba kwicarana bakabwizanya ukuri ku bwicanyi buba hagati y'abahutu n'abatutsi. Yuko biteye isoni, birabaje kubona abantu bazajya hora bicana bigomba kugeraho bihagararira bikajya mu bucamanza, abahafatwa n'icyaha bagahanwa n'ubucamanza, abere bakasubira mu buzima busanzwe. Ibyo mugabe se ibyo byose urimo kuvuga, murumva hari imbaraga FDLR wazaniye kugira ngo ibyo byose mwifuje mutashoboye kugeraho mu bigereho, hari imbaraga FDLR ifite ubu ngubu? Imbaraga FDLR zifite nk'uko n'andi mashyaka yafite, nk'uko n'andi mashyaka afite izo mbaraga. Twebwe icyo twifuza nuko twese buri wese azajya azana imbaraga ze tuziteranye, noneho tugirie ingufu zihagije zo guhangana na Leta ya Kigali. FDLR imaze imyaka nk'uko bivuga mu mashyamba iracyafite izihe mbaraga? Iyo rero itazigira ntabwo ibivugwa. Imbaraga za mbere ifite n'uzuko yarinze abanyarwanda bariyo, kandi kugeza uyu munsi bakaba bumva yuko nayo ari acteur ya politique y'u Rwanda. Ndugo imbaraga rero zifite nk'uko n'abanyarwanda bandi bazifite. Mwebwe se muri Ps-Imberakuri imbaraga mufite nizezo kugira ngo umushobore kunganira nyine FDLR zidafite? Ariko se uko urirengagiza, urabona imbaraga dufite ari nkeya ku mukanya na kugiye nti mbere yuko Ps-Imberakuri itangira gukora kumugaragaro mu Rwanda nk'ishyaka rinenga Leta. Wari warigeze wumva u Rwanda rushyirwa mu majwi yuko rutubahiriza uburenganzira bwa muntu? None se ubona uyu munsi iyo ubonye Perezida wa Repubulika afata ijambo yiteguriye ntawe umutunguye akarirangiza tukana gusa, ubona aba atereye? Imbaraga dufite rero ni izo ngizo zo kugaragaza ukuri ku bibazo biri mu Rwanda. FDLR nayo ifite ikizazana nk'uko n'andi mashyaka natanze urugero rwa FOSEF twagira mungu na LDI, nabo bafite izindi mbaraga, n'andi mashyaka bafite izindi mbaraga, noneho tuzihurize hamwe twese ahasigaye dushore kumvisha Leta yuko ifite inyungu yo kwicarana natwe tugashakira hamwe igisubizo kugira ngo ibyo byo guhora abantu bava ngo vaho njyeho cyane cyane mu kumena amaraso biveho. Yuko ntago twifuza ko kira gihugu dukunda twese cyakongera kumeneka mu maraso nk'ayamenetse mu myaka yashize. Hari igihe ntarengwa se murimo kwiha kugira ngo Leta y'u Rwanda yemere ibyo muyisaba? Igihe twe twifuza ko byakwihuta, ariko rero ntabwo turi twenyine kuri icyo kibuga. Ushobora guteganya ukwezi cyangwa se umwaka, ariko bitewe n'ibibazo uhura nabyo ntibishoboka. Niyo mpamvu ntakubwira ngo twihagiye kiniki, kuko icyo twifuza nuko byakwihuta kugira ngo abanyarwanda baterere bagire umutima ukeye bajye mu mirimo yabo mbese ya buri munsi. Murakoze. Murakoze cyane.